bakubwira ngo ejo zitahira rwose wakora iki babikubwiye sa sita za manywa Pale turata kale shalalala na nasara confirm my desire waje ngatombora my pure sokora wanjiza umufana wala ine tombora Chandemi akira rumambige bese nyende guhamambige ariko badadarije twata Kugira karango ka kagem minota mice dufite dukwite tubangura nyamune ibibazo turafata ibazo bitatu gusa nta minota dufite n'imiki nta bya team hanga ibibazo bitatu buru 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 team muyango against team p square guys muwe muri ibintu bagiye kunkorera mubirebe niba ibyo bagiye kunkwesha ariko shareka babwiye nimuzonje ngiye gupfa kuma ibintu bijya mu ndange byose mwiboneye wese gombo ubonaga MC naje ego uri gucagura ngo ibibazo ngo bikomeye kurusha utagira ngo na naje hari ikibazo mu masa kiramo kare karirimo king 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 So, ikibazo cya mbere. Hey guys, nitwa Kelsey mbariza muyango ese yatweretse ibyo bintu biri ku kiganza cye niba nta kibazo umura nicyo nshinzwe ndaza kwarwana nabanza bereke ko bisabye ariko nange bwanje nafite gahunda yo kubereka mu buzima ese ni ihe gift mu buzima muya uvugisha kuri uvugisha kuri na ukuri se kuravuga ndavugisha umunwa wawe pete okay ese ni ihe gift mu buzima bwe bamuhaye irenze ni ihe ninde wayimuhaye ndabakunda okay erekana ino kiri no gusubiza ni ihe gift baguhaye ihenze mu buzima ninde wayiguhaye umuyango tukeneye ijwi ryawe gift umva gift rero irenze ni nyinshi mane ndayivuga nutinda nubwo atari oya eh kwisonga ariko akabamo nicyo bita la baba ariko nyine duha salute papa Miguel kuri Black Digest ewa na salute kabisa ko umva umugabo wanjye aguze imodoka yinyandikaho gara cyafata amasaha mwumvisha gift muyango bamuhaye ubivuga ngo yinyandikaho ndi twashyira no no kuvuga ngo yakuguye imodoka yayiguze mu mafaranga yatavuga ati umugore wanjye El aga n'ibindi bikomeza wase muyango nukuvuga ngo rero usibye Black Digits twatanze ni ako tricky kandi uzatuma yo nese sibyo yo ariko mbivuze neza kugira ngo abantu batavuga ngo muyango yaguze hey take over ni Maulitia Gisenyi mbariza muyango ese yakundi iki papa Miguel aritonda umwana mwiza okay salut papa Miguel okay muyango yatwimye follow bo yanagwa ibimba MC we na muyaji mwado ya gasongo sa gasongo sha muyango mukubarize ngo iki ikibazo ntago ubwo bwa mbere ese muya wakubita Miguel ese wamukubita habaye iki ntagakubita kakoze nk'iki
nibintu byinshi ako mubyeyi akubitira umwana nibintu bishasuza kubita Miguel yego umwana apana kumu kuzana ngikabure ube wa mama ngo wabonye ngo munzanire ya kabure ngo atangiye ngo yatuje kuryama uskora umva reka nkubwiye cyambere cyo Miguel ni umuntu wikomporta nk'umuntu mukuru nyine ubwo ikintu namukubitira n'undi bwo yabasu wakoze imiki koko yacyo Miguel umubwiye ajya kuryama aragenda Miguel buse kereka wenda ni naba nakura nko kwishuri bikajya bimunanira ariko inshallah umwana wanjye Imana yamuremanye ubwenge ariko sofa wenda keretse atukanye se yakoze iki yitwaye nabi muri rusange by'abana murabizi kandi wamukubita nk'iki akamambiri agashyi ku ntoki kugakubita ku ntoki kakarira iyo karize kandi aba mama muransetsa ufata umwana ukamukubita yarira ukumva gahinda kandi papa amuku araza mama tumbwa mukubita se aragahabura oya urumva umuntu ubwo byagomba gucisha cyangwa umwana ko oya cyenda wowe abdoni aragukubise direct yakunigaga So look for ngoro no muyango dufitaye nawe twifite ibibazo tugomba kumwe. Ubwo nako kwita Miguel ari kuguni mu kupita nyina zihangane mwana wanje suko nzaba ngo. Oya Miguel rwose urumva ugomba gukura. Hello beautiful people mumeze mute amakuru yanyu mu yashashariya zirakubera mana yanje nakubonye mu bukwe mburuko ngusuhuza ariko itsoke ndabakunda cyane. Yako kantu ntago nari kukarenze ngo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh mumbarize ni kihe gice akunda kumubiri we kumubiri w'umugabo we ni Latifa Irusizi kuri papa Miguel ukunda iki triki wajure ka katero tubajije cyangwa byose ndayira cyane djis ah wowe ari ko bite we byose cyane imana yaramusizi yamutotobe cyane Byose. Hello mbaza byanga ngo asko ba umunsi bibazo byose babiganishije kuri papa Miguel. Ako ni umugabo we rata si gitangaza. Hello mbaza muyango ngo akibona papa Miguel niki kimukurura kuri we. Nyine ariko yabivuze. Iyo gitaha. Cyangwa warumaza amasaha ariko wowe bite? Uru barata ukibona papa Miguel niki kintu kitakigukuruka. Wow. First impression. Sale byose pe nukuri. Namugaho ko ari mwiza ariko kambabaza wowe kucustwa ya twenu turi kirago turi kubaza abakobwa cyane byose ni byose mbaza mu yangongo niki cyakubereye kibi ku ishuri ku ishuri bigeze urabona kuko sinabwiye ko niganye na sister wanjye kwigeze gushukwana ego tuba no muri same dormitory kandi ari n'umuyobozi wanje urumva ngiye nari mu yobozi mukuru ariko niwe warukuriye aho turara dom ngiye nari nkuriye so turashukaho wigeze kuba kandi nuzo bamwita nje muzi mu gifaransa doyenne wabaye doyenne ariko ibigo biragoro oya ari mu biganya mu yango ya my story reka mucurangira kantu ahita amenye iyo ndirimbo I'm in love with the coco ah chicken you stupid boy wabari umuntu ubwo se mwatubyiye eske habaye kikurame love oya azabatsinda kagame ingine azabatsinda kagame yamuya ubundi njyewe ishuri ntabwo nitwaga muyango banyitaga koko none bakera banzi nyine bose bamugara koko nta muntu ujya uvuga muyango bose bamugara koko rero ako kantu nyine title y'iyi nkuru ntabwo uzi umuntu pastor title title y'iyi nkuru ubu yabaye pastor ubu muri koraga wamumenye umuntu title niba wabikubwiye sinamumenya ariko impamvu yakubwiye ndirimbo ndayizi title y'i game iranditse ngo ese mwari muzi ko muyango yitwa koko Claudine okay ni na nambariza muyango ngo se ajya subiramo imyenda MC mumbarize please civist eh ndayisubiramo na kano gapira na gasubiyemo ni ipantaro maze kuyambara nka gatatu mu kwezi ni nkweto
Yeah. Hey guys, nitwa Sheila, mbariza Muyango. Ese, what is her favorite thing about married life so far? Married life igwa discipline. Donc mafite limite mu bintu byose nkora bura nubwo mubona ndagasaza ariko being married naga ari ikintu tu bagasaza igafite discipline seeking to seeking to okay nguheruka kurya chapati ryari sha nago ari Muyango aramutse ajyanye na Miguel gusura abantu kwa kundi bateguye ameza ukabona afunguye isorori agakoramo wa mukorera iki ni Hasina Nyamirambo It's fine. Umwana bro. It's fine. Nta kibazo. Yasi rero Yasina tukora afunguye ibisorori. Ni Hasina. Muya ibazo ni byinshi kugira ngo deya yacu tuyikore neza kuko intago ikomeye cyane. Nta kibazo ufitiye Muyango. Ikibazo mfitiye Muyango nanjye mubaze ariko reka amaze n'abajya mbaza sibyo naho uramubaza turikimubaze vuba turakibona ubu tuvugana ubu niki kintu kiri muri mind yawe uri gutekereza ubundi gutekereza amafaranga kuba okay iki kibazo ngiye kukubaza nacyumvishe ku muntu mfana byatari reka nanjye nkikubaze ubu none aha none god forbid bakubwiye ngo muya ejo uzitaba imana ejo uzata bakubwiye ngo ejo uzitahira rwose wakora iki babikubwiye saa sita z'amanywa ejo saa moya uzabugiye oya ugomba kwiyakira kuko ntagiye n'imana ahubwo ati rero umukobwa wanjye gira icyo ukora ejo uzataha umva na spending a time na n'umuryango wanjye muto mfite ikindi hari ibintu byinshi nabwira famigere kuzarinda kariya kana kugeza gakuze gusa god forbid god forbid So, nous couvrons les live, la vallée. Tu dis à Mauritia.